tuye mudugudu wa base akagari ka Rwamahwa umurenge wa base mu karere ka Rulindo wenze Silas Nizeyimana hashize imyaka 12 nyuma yuko atahutse mu Rwanda avuye mu mashyamba Republika ya Demokarasi ya Kongo ni umuhinzi umworozi ndetse akabakora n'indi mishinga imuteza imbere umuryango we ndetse n'igihugu muri rusange uretse ubuhinzi bw'urutoki we n'umuryango we kandi bakora ubworozi bw'ingurube we yemeza ko kugeza ubu bwamubereye isoko y'imibereho ikindi kandi akora ubworozi bw'inka zitanga umukamo ndetse n'ifumbire mu mirima ye iyi mishinga yose afite ni ikimenyetso cy'urugendo arimo rw'iterambere we n'umuryango we bijyanye n'icyerekezo cy'u Rwanda cy'iterambere ritagira uwo riheza ariko reba n'isuku bavuga ngo umunyarwanda wese yambara inkweto ibyo twabyumvishe mu makuru nari nkiri mu ishyamba ntabwo bishoboka ariko Kagame yabigezeho ubuyobozi bwiza bwabigezeho umuturage wese ntabwo bikiri ngombwa kumubwira ngo kuki utambaye inkweto yumva kutambara inkweto ahubwo ari ikibazo ubu ku buryo mbese wabaye umuco icya kabiri bavuze nyakatsi ngo bace nyakatsi no nabyo twabirwanyije muri za edwari twatanga muri FDLR tuti bari guhatira abantu ngo bave muri nyakatsi nta bushobozi bafite ntacyo ko ubushobozi babubonye babukuye he ubu ubona ko u Rwanda rwacu hose ari nta munyarwanda usumba undi Colonel Nizeyimana wa Sensirasi ni umwe mu bagera ku 12,715 batahutse mu Rwanda baturutse mu mashyamba ya Congo mu bihe bitandukanye numwe kandi mu bashinze umutwe w'iterabwoba wa FDLR ukomeje kwibasira abaturage b'inzirakarengane b'abanyekongo ndetse aza no kugira uruhare runini mu ishingwa ry'undi mutwe wa Rudi Runana tugeze hanze haba ishingwa rya FDLR ndi mu barishinze noneho nyuma yaho ndakora nk'umusirikari nyobora batayon kugeza igihe ndetse nyoboreye na brigade mba komanda wa brigade wungirije ariko ubwo FDLR foka nyuma hari byo nabonaga bitameze neza nza kujya muri Rudi Runana aho nari umuyobozi wungirije wa Rudi Runana ariko nyuma yaho amashyamba ya Kongo yaje gusharira maze mu mwaka wa 2011 ahitamo neza ataha mu Rwanda mbamo ariko kubera ko ibintu byagendaga bihinduka abayobozi batuyoboraga bamwe bari baratashye nka General Rwarakabije nabandi ubwo nanjye ntekereza ko yaba byiza ndebye kure bitewe kandi nuko hari umwiryane muri Rudi Runana aho umuyobozi wayo yabonaga ko nshobora kuba namusimbura kandi nta gahunda nari mfite ariko we yarafite iyo complexe ndavuga nti bashobora kuzafata gahunda yo kunyica kugira ngo ntaza musimbura kandi nta gahunda nari mfite nyuma nigira inama ngomba gutaha ibi bishimangirwa n'Uwizeyimana Vestine umugore wa Nizeyimana ariko akaba yaratanze umugabo wo gutaha mu Rwanda hari mu mwaka w'2009 naje nikandagira nta kubeshya naje nikandagira mvuga nti se baramfata gute ko nabaga nabanaga n'umugabo uri muri FDL ubu mu byukuri baranyuma nakubeshye naje numva bitandimo neza ariko ndebye uburyo banyakiriye ndebe uburyo amahoro ahindana muri iki gihugu naragiye nkubita umwaka kuva naza sinari numva n'isasu muri iki gihugu kongera nkashimira perezida wa repubulika wakiriye aba basirikare bo kubwa Habyarimana akabashyira mu buzima busanzwe nabo bakaba biyumva nk'abanyarwanda ndamushimira cyane kandi nta n'icyo atadukoreye ntacyo atadukoreye nkanjye nari nahungutse naravunitse baramvuje banjyana ikanumbi baramvuza ndakira neza ubu ndahagaze ndabashima cyane cyane ibikorwa bya Nizeyimana n'umuryango we bamaze kugeraho bimaze gutanga akazi ku bantu basaga 200 barimo n'abakora mu kigo gicunga umutekano yashinze uyu ni tuyishimire Roye wita ku matungo ya Nizeyimana ndetse no kwizabigira Marie Jose umwe mu bayobozi Baruko Seke ikigo gicunga umutekano cyashinzwe na Nizeyimana ikintu cya mbere nishimira nakuyemo nuko ntabaye umushomeri ngo mbe umuzigo kuri leta ikindi nabashije kwigurira ikibanza niyubakira n'inzu ubu ndubatse mfite urugo
kandi mbikesha kano kazi yenda nanjye nakwitangaho urugero nubwo yenda nari nubatse ariko ntago nari mfite inzu ijyanye n'igihe ariko ubu ngubu narubatse ku buryo mfite inzu irimo amakaro prafurangiti kubera rukuseke Komisiyo y'igihugu ishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare barimo n'abahoze ari abarwanyi mu mashyamba ya Congo batahuka ivuga ko inshingano yayo ya mbere ari ugufasha abagusubira mu buzima busanzwe babigisha indangagaciro zikwiye umunyarwanda mwiza ndetse n'uruhare rwabo mu kubaka igihugu cyabo no kwiteza imbere ubwabo Valerie Nyirahabineza n'umuyobozi mukuru w'iyi komisiyo iyo bagiye kujyayo muri cyagiye cy'amahugurwa tubigisha iby'uburenganzira bwabo uburenganzira bwabo nk'abanyarwanda bandi ariko tubigisha nicyo bagomba igihugu cyane cyane ufite uburenganzira uragera iwanyu uje muri gahunda za leta nyakubahwa president wa republika yadushyiriyeho tumushimira cyane ariko nanone ufite icyubazwa ku gihugu cyawe ese witeguye gute kuzareka ibyo bari barakwigishije muri Congo aho ukumva ko wakwitangira igihugu cyawe ukakirwanirira izi gahunda zose ni z'Imana n'umugore we bazinyuzemo ubu bakaba bishimira uko babayeho ndetse bakanakangurira abakiri mashyamba ya Congo gutaha mu gihugu cyabo rwose ndabajijikarije nibatahe ubuze barabona hari icyo mbaye nta muntu muri iki gihugu uvangura nta muntu muri iki gihugu wakwambura utwawe urakora udufaranga twawe ukatubika ugashyira kuri banke nta muntu wakubikuriza rwose nabagira inama bose yo kuza bagakora hano hari amahoro nta sasuri havugira ntaryo nari numva kuva nahunguka muri 2009 ntago nari numva isasu muri iki gihugu nge nababwira nti urugamba rwararangiye ubu turi mu rugamba rwo kwiteza imbere ubu ngubu igihe tugezemo ushobora no kuza kwinjira kamera zikaba zakubonye drone bakabihereza bakakwica n'intwaro zanye byose bikaba umuyonga nukuvuga ngo kandi uri muri Congo we baracyarwanisha ni Kalashnikov ni Mortier n'amasasu ntayo nta nubwo buri wese afite imbunda icyo nababwira igihugu cyacu aho kigeze gifite tekinoloji ku buryo nta ushobora guhunga mu Rwanda akoresha intwaro ngo asubire amahoro uwo ari we wese yaba umunyarwanda yaba umufasha ntabwo yagerayo nta muntu uzahungabanya u Rwanda nibaveyo Komisiyo y'igihugu yo gusezerera mu ngabo abahoze ari abasirikare ivuga ko ishingiye ku byagezweho n'aba bose bimaze gutanga umusaruro utuma n'abanyamahanga baza kwigira ku Rwanda nk'uko bisobanurwa na Valerie Nyirahabineza perezida wayo kandi koko tumaze kugira abafite icyo nakwita ngo ni success stories ku buryo dufite ibihugu byinshi byinshi by'amahanga bisigaye biza mu Rwanda kureba uko abo bantu cyane cyane baturutse mu mashyamba ndetse n'abandi bose abahoye igihugu uko babayeho gahunda zose tubakorera mu rwego rwo kugira ngo tukomeze tubakurikirane bakomeze biyumve ko ari abana b'u Rwanda ariko banyuze mu komisiyo ifite iyo nshingano yihariye yo gukurikirana yo gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare bose mu 2017 bamaze gusezererwa kugeza ubu harimo abagabo 2012 95 abagore bari abasirikare 24 abana b'abakobwa 47 ndetse n'abana b'abahungu 56 abagira kuri 77 bakaba ari bo bakiri mutobo ariko kandi hakomeje gutegezwa n'abandi basa gutahuka mu Rwanda Silvano Scalemera Televiziyo Rwanda I Kigali